Indoro y'ahazaza, indoro y'ahazaza, indoro y'ahazaza. Ko kiguye noneho mwana shakira cyo kirapfa nahagagarira neze mwana buriya muzigo kiwukuye he mwana banza kinawibye asa buriya cyawubasha nawe ukuntu ariko kiri kugenda ba. Buriya waragerayo yapfuye ahubwo bana ahubwo tutagire dutabaze wakirunze ubu mu kanya ndagaruka baraza kutuga ngo yagwengeye ifu tujye gutabaza amagenge yacu kihore n'igishake kigwengere mwana. Mwakira ahubwo tugenda turebe niba ari umuzigo ufatika duhite tuwumucomora tutawurasa. Mwana yanjye rwose ubu ngubu nzageza ryari? Prezident wa fiye. Yo, Prezident wa kintu. Bana banjye rwose kuki mumbwira nabi? Bite wa gisaza? None kuki muri kunyita igisaza? Mwamfashije ahubwo mukanya. Uri n'urusaza byapfe. Ese viye umuntu wikoreye isi n'ibitinde gasani wajya usanga tukakwakira mwana. Amafaranga niyo muri gushaka koko? Bana banjye rwose mwanyakiriye. Kimana n'amafaranga iki gisaza ntabwo cyayaguha. Mwanyakiriye bana mwe. Nyumvira ibintu ari kutubwira. Irizembe ndagasa. Ese viye bite mwana ko mbona ushaje ukaba wikoreye imiziki ingana gutyo nkaho utabyaye bite? Wagira ngo ntabwo yabyaye. Narabyaye ahubwo abo nabyaye barantaye. Ndagasa. Baraguteye baguteye cyangwa warabariye wa gisaza? Ngira ngo nariye abana. Warabariye viye. Warabariye. Ariko rero ndigana. Warabariye wakagombye kuba warahaze utagikeneye gukora ngo. Mwabana mwe rwose iyo mumbwira ngo narabariye kuki mukomeza kumbabaza? Ariko mwabana mwe ndareba sha ndabona mwebwe mutazikamira nayo imiyenzi sha. Uruviye ndagatwingingi. Wiki viye. Se muze ngo situzikamira nayo imiyenzi. Tuzikamira y'inzungu n'ibyanga nabwo tuzinywera y'inyange. Ngo muzinywera y'inyange? Tuzinywera y'inyange mwana. Ngo muzikamira ngo ari inka y'inzungu? Ntayo muzikamira nayo imiyenzi ntayo muzikamira. Dore ndababwiye ndi umusaza. Ayinyange ni nayo aryoha. Cyangwa iyi boro ya twita tunayikurasa wa Harunu. Oh, murankoresha muri babi pe, muri babi mwabana. Muri babi rwose. Rega abana, rega abana, rega abana. Muzabona sha. Kana narira rizembe twicomokere wakira. Ariko mwana we imirimo yo muri runo rugo nayo ndabona itoroshye, bise koko imibereho iragoranye, kurya ntibyoroshye, bise koko mwana bizagenda bite? Ntabwo byoroshye pe, ubu rwose ndabona kurya kubu biragoye. Mukecuru bite igihe watekeye utetse iki? Utetse iki? Utetse amabuye, utetse amapine, utetse amazi, utetse iki? Ariko wa mwana ubwo wa muzima aka kana kigeze cyomotse wajya uvuga amagambo ureshana inyezo niziko ikirugo ureshana bwo. Nase ko ushaje ayo uvuga nayo arashaje. Abana mumvire mu rugo, mumvire mu mujyane, mujyane mumvire mu rugo. Bashe mujyane. Bari abana banjye bigize ibirara, nta dukwi banshakira, nta mazi banzanira, ariko bari kuza bambaza ibiryo. Ntabyo nzajya ndabaha. Umwana udakora ntakarye n'ubundi barabivuga bavuga ngo udakora ntakarye. Ese koko buriya bari abana ubu ngubu koko bazageraho abana bazima. Ariko rero yego n'ibyaha ikibazo irakirigatira. Ngiye kujya nihangana mbagaburire n'ubundi nta kundi nabigenza, nta kundi nabigenza pe.